Mommy, mommy, mommy!" Junior yarimo ahamagara mama we ubwo yarimo yirukanka yerekeza mu cyumba. "Junior, ninde uri kukwirukankana? Icyo cyuma ufite mu ntoki uri kugikoresha iki?" "Mommy, ngwino ujye kureba ibyo nakoreye Angel mu gikoni." "Junior, ni ibiki wakoreye Angel? Ibyo ni ibiki biri ku ntoki zawe no ku uniforme?" "Mommy, nakoresheje kino cyuma kugira ngo nkore bya bindi auntie yankoreye uncle muri ya filime twarimo tureba nijoro. Noneho ndangije yahise yikubita hasi nk'uko wa mu uncle yaguye muri filime. Namuhamagaye inshuro nyinshi ariko yanze kunyitaba. Nagerageje no kumubyutsa kugira ngo tujye kurangiza ibyo kurya bya mu gitondo, tujye ku ishuri, yanze gukanguka. Mommy, tujye kumukangura tujye kurangiza ibyo kurya bya mu gitondo tujye ku ishuri." "Junior, nibyo nakora umwana wanjye Junior? Mana we, mana we, mana we! Nizere ko ibyo ntekereza atari byo Junior. Mana we, umwana wanjye we!" Ubwo yahise ava mu cyumba yirukanka, aramanuka ajya mu gikoni, ajya kureba ibibaye kuri Angel. Igihe yageraga mu gikoni yahise atungurwa n'ibyo yabonye. Igihe kimwe hari couple ya Dominic na Monica. Aba bakaba bari bamaze hafi imyaka 17 batarabona urubyaro. Nyuma yaho rero Imana yaje kubaha umugisha, ibaha abana babiri beza cyane, Junior ndetse na Angel. Dominic na Monica bari basanzwe babana neza kandi bakundana, kugeza ubwo Dominic yaje gufata urugendo ava aho ngaho ajya mu wundi mujyi mu bijyanye n'akazi, nuko arangije asiga abana ndetse n'umugore we muri Nigeria. Umunsi umwe Monica ndetse n'abana barimo bareba filime, izi filime za action, mu cyumba cya mama wabo. Igihe kimwe ubwo Monica ndetse n'abana be barimo bareba filime ya action, filime izi za action, baziriye bari kurebera mu cyumba cya mama wabo, ubwo mama Alice yinjiraga mu cyumba, noneho arangije abwira abana ati: "Junior, Angel, muze mujye kuryama, amasaha yageze, icyumba cyamaze gutegurwa." "Auntie, ntabwo dushaka gusinzira nonaha, turashaka kubanza turangize ino filime," Junior niko yahise avuga. "Junior, amasaha yamaze kugenda, mugomba kuryama mukaruhuka kugira ngo muzabone uko ejo mubyuka mujye ku ishuri." Uwo ni mama Alice yabwiraga uyu mwana Junior. "Ni ikihe kibazo ufite wa mugore we? Uri impumyi ku buryo utari kubona yuko abana banjye bari kugira ibihe byiza?" Monica niko yahise abaza uyu auntie mama Alice. "Mama, mbabarire, njye ndi gukora ibi ngibi kugira ngo abana bataza gukererwa kujya ku ishuri mu gitondo." "Mugore, ndeba neza unyitegereze. Mugore, ntabwo ngiye nigeze nguha akazi kugira ngo uze gutoza abana banjye mu mwanya wanjye, uri kubyumva? Ngiye naguhaye akazi kugira ngo ujye ubareberera. Vira mu cyumba vuba, sohoka." Monica niko yahise abwira uyu mu auntie mama Alice. "Mama, ndagenda nta kibazo, ariko ubwo bwoko bw'iyo filime uri kwereka abana bawe ntabwo bikwiriye, ntabwo ari filime yo kwereka abana, wimwangiza intekerezo zabo. Ntabwo wakagombye kureba filime nk'izo ngizo uri kumwe nabo." "Si ibyo ni ibiki uri kuvuga bidafite n'agaciro? Vira mu cyumba vuba, sohoka. Mugore, reba, ntabwo ugiye njye nkina n'ibyishimo by'abana banjye. Njye nshobora no gukora ibidakorwa ariko abana banjye bakishima, kubera yuko nzi ibyo naciyemo mbere yuko mbabona. Mama, njye ibyo ndi kuvuga ndi kubivuga kubera ubunararibonye mfite, kandi ndimo ndakuburira nk'umubyeyi. Mfite abana batanu bakuze. Muri abo batanu, bane bose barangiritse. Umwana wanjye mukuru yateye icyuma mushiki we bakiri abana, bakiri batoya, amaze kureba filime ya action nk'iyo ngiyo. Mugore, ntabwo wagombye kugereranya ubwo bwana bwawe bw'ubukene ukabugereranya n'abana banjye. Abana banjye barezwe neza, ndetse ndabizi neza yuko bafite ubwenge. Niko dushobora kubafata ukabagereranya n'ubwo bwana bwawe bw'ubukene. Ndakwinginze, mva imbere, mva imbere, sinshaka kongera kukubona." Monica yahise avuga ibyo ngibyo arimo asunika mama Alice amusohora mu cyumba. Mama Alice yahise agenda yicara mu cyumba cye, atangira kurira, atangira gutekereza umugabo we wapfuye. Nuko ubwo Monica n'abana be bari bagikomeje kureba filime, wa mwana Junior arangije abaza mama we ati: "Mommy, uriya mu uncle upfuye hariya muri filime arapfuye koko by'ukuri?" Nuko mama we arangije amusubiza ati: "Oya, ntabwo apfuye, biriya ni filime, buriya mu kanya araza kongera abyuke." Hashize igihe gitoya wa mubyeyi mama Alice yaje kugira inzozi ziteye ubwoba. Kuri Junior ndetse na Angel igihe yari ari muri douche, noneho yumva wa mwana Angel ari kurira cyane. Noneho arangije afata essuie-main arayambara yihuta, arangije arirukanka ajya kureba ikibaye kuri Angel, igituma ari gutaka. Ubwo iki gihe igihe yageragayo yasanze Angel aryamye hasi ari kuva amaraso, ndetse Junior arimo agerageza kumubyutsa. Mana yanjye Junior, nibiki bibaye kuri Angel? Mama Alice yabajije Junior. Angel nanjye twarimo dukina ibyo twaraye tubonye muri filime, noneho arangije aranjomba arambabaza ku nda, noneho ndangije ndamusunika, amusunitse rero ahita agenda akubita umutwe ku gikuta. Igihe rero mama Alice yageragezaga kwirukankana wa mwana Angel amujyana kwa muganga, Monica yahise atunguka aho ngaho, noneho arangije ava mu modoka yiruka. Mugore, ni ibiki byabaye ku mwana wanjye? Angel akeneye kwitabwaho byihutirwa, reka tujyane kwa muganga umwana, ubundi nyuma ndagusobanura uko byagenze. Noneho barangije bajyana umwana ku bitaro, nubwo bahise bagenda ntabwo byabagendekeye neza kuko Angel yahise apfira mu nzira bataragerayo. Monica arangije ashinja mama Alice kwica Angel, arangije ndetse abibwira buri umwe wese ko uyu mumama ari we wishe umwana we. Bahise bafata mama Alice barangije ndetse bamucira urubanza kumumanika. Igihe rero bari bagiye kumumanika yahise ataka cyane, arasakuza cyane, noneho arangije ahita akanguka. Noneho igihe yakangukaga yahise yirukanka ajya mu cyumba cya Monica, noneho ageze yasanga baracyareba ya filime. Arangije yahise agerayo akubita urugi arinjira, akigera aho ngaho yahise akubita urugi arinjira, arangije arabwira ati ma ndakwinginze hagarika filime, hari ibintu by'ingenzi nshaka kukubwira kandi nshaka kubikubwira twe turi babiri twenyine. Nuko Monica yahise ahaguruka n'agasuzuguro kenshi, arangije arabwira ati mugore ni ibiki se kandi? Nuko mama Alice arangije aramubwira ati mama ndakwinginze ibyo nshaka kukubwira ni ibintu by'ingenzi kandi ntabwo nshaka kubikubwira imbere y'aba bana. Nuko uno mugore arangije amusubizana agasuzuguro kenshi, arangije aramubwira ati umva vuga ibyo ushaka kuvuga cyangwa umvire mu cyumba. Nuko wa mama arangije aramubwira ati ma ndakwinginze ntabwo nshobora kukubwira ibi bintu imbere y'aba bana. Nuko wa mugore arangije n'uburakari bwinshi atangira kuvuga ati ariko ni ikihe kibazo uno mugore afite? Sinshobora kugira amahoro mu nzu yanjye. Nuko wa mubyeyi arangije aramubwira ati ma mbabarira, ntabwo nyuma y'uyu munsi nzongera kukubangamira, basi ngwino uze wumve ibyo nshaka kukubwira. Nuko uyu mugore yahise arakara, arangije afata ji yari arimo kunywa, arangije ayisuka mu mutwe wa mama Alice. Nuko mama Alice arangije asubira mu cyumba cye ababaye, noneho atangira kurira. Hashize iminota 10 mama Alice yahise noneho amera nk'umuntu usaze, amera nk'umuntu ugize imbaraga zidasanzwe, noneho arangije arirukanka asubira mu cyumba cya Monica. Nuko Monica arangije amubaza arakaye cyane, ako wa mugore we ni ikihe kibazo ufite muri iri joro? Nuko mama Alice arangije aramubwira ati ma ndakwinginze ntacyo umva ibyo ngiye kuvuga, umva ngiye nguhaye umunota umwe kugira ngo uvuge ibyo ushaka kuvuga ubundi tumvira mu cyumba. Igihe rero mama Alice yari arimo agerageza kumubwira iby'inzozi yarose, nuko Monica arangije avuga ati mugore ntabwo njyewe mfite umwanya wo kumva ibintu by'ubugoryi by'inzozi z'ubugoryi, gumana izo nzozi z'ubugoryi zawe wenyine uzigumane muri wowe, naketse ko hari n'ibintu bizima ushaka kumbwira, ndakwinginze mva imbere yanjye, mva imbere yanjye sinshaka kongera kukubona. Nuko arangije asunika mama Alice amusohora mu cyumba, arangije afunga icyumba atitaye ku byo mama Alice yashakaga kumubwira. Ubwo mu gitondo ubwo mama Alice yabyukaga, yabyutse afite ubwoba bwinshi cyane, noneho atangira kwivugisha avuga ati ntabwo nkibashije kuguma muri uru rugo nabonye byinshi bidasanzwe bizarubamo, ngomba gufata umwanzuro aka kanya, nindamuka nafashe umwanzuro ibibazo bishobora kuzangwirira. Mama Alice yavuze ibyo ngibyo ari gupakinga imyenda ye ayishyira muri mara. Nuko amaze gupakinga imyenda ye arangije ajya mu cyumba cya Monica, yabati waramutse ma. Mama Alice yasubije Monica mubashye, nuko nyamugore arangije n'agasuzuguro atangira kumubaza ati mugore none se ugiye he muri iki gitondo mbona wambaye gutyo? Ntabwo uri bwambike abana banjye ngo bajye ku ishuri, ntabwo se uri bubakorere ibyo kurya bya mu gitondo? Nuko mama Alice arangije aramusubiza ati ma umbabarire ntabwo rwose njye nkeneye akazi kandi Ndashaka kuva ahangaha muri iki gitondo, ntabwo ushaka kongera gukorera ahangaha. Nuko Monica arangije aramubaza ati: "Se ni ukubera iki uri kureka akazi?" Nuko wa mubyeyi arangije aramubwira ati: "Ma, mu by'ukuri ntabwo ugiye nishimira uburyo umfata muri uru rugo, kandi ikindi cya kabiri, ndakuze bihagije ku buryo naba mama wawe. Ibibazo by'ubuzima nibyo byatumye nza gukora hano. Yaba umugabo wanjye akiriho, ntabwo ubuzima bwanjye bwakagombye kuba buri mu kaga nk'uko bumeze. Buri kanya uhora umvugisha nk'uvugisha akana, nkugisha umwana mutoya. Iyo unkoze ibintu nk'ibyo ngibyo, bituma nibuka umugabo wanjye. Kubw'ibyo ngibyo rero, ntabwo nkeneye kugukorera ibyo. Ubwo bugoryi bwose uri kuvuga, ni ikihe kintu kizima uri kuvugamo? Njye nakubajije ikibazo kandi gisobanutse, nuko aho kumbwira ikibazo urangije utangira kumbwira ibintu by'amateka. Ariko niba ushaka kugenda, ok, wagenda. Mu nyanja huzuye amafi menshi. Ntabwo rero ngenda bukwingingire kuguma hano mu nzu yanjye." Nuko umubyeyi arangije aramubwira ati: "Urakoze ma, ariko mbere y'uko ngenda, ndashaka unyishyure umushahara wanjye. Maze gukora ibyumweru 3 n'iminsi 5." Nuko nyamugore arangije aramusubiza: "Niba ushaka kubona umushahara wawe ukagenda muri iki gitondo, icya mbere ugomba kubanza ugatunganya ibyo kurya by'abana banjye bya mu gitondo, warangiza noneho ukabatunganya kugira ngo bajye ku ishuri. Ikindi cya gatatu, ugomba gutunganya ibyumba byabo neza. Nurangiza ibyo ngibyo, uze nguhe amafaranga yawe. Mva imbere, mvira mu cyumba." Mama Alice yahise agenda ababaye, arangije ajya mu gikoni. Nuko arangije atangira gutunganya ibyo kurya bya mu gitondo by'abana. Hashize akanya gatoya, Junior na Angel batangiye kurya ibyo kurya bya mu gitondo. Noneho mu gihe barimo bari kurya, papa wabo arangije arahamagara. Nuko mama wabo Monica arangije azana telefone kugira ngo babashe kuvugana na papa wabo. Igihe abana barimo bari kuvugira kuri telefone bavugana na papa wabo, mama wabo yahise ava aho ngaho, arangije ajya mu cyumba cye kugira ngo ajye kubasha kwitegura azabajyane ku ishuri. Igihe mama Alice nawe yari arimo atunganya ibyumba by'abana, nuko abana bakomeje baganira na papa wabo, bamubaza: "Ese uzaza ryari?" Papa wabo babaza: "Se nzabazanira iki?" Nuko bamubwira ibyo bashaka azabazanira. Nuko igihe bari bamaze kuvugana na papa wabo kuri telefone, Junior arangije abwira mushiki we Angel, aramubwira ati: "Angel, waretse tukajya mu gikoni tukajya gukina bya bindi wa mu auntie yakoreye uncle muri filime twaraye turebye nijoro? Turakoresha telefone ya mama kugira ngo tubigarave, tuzabyereke papa naza." Nuko gashiki ke karangije karamubwira ati: "Ok," ati: "Tugende tujye kubikora." Nuko akana karangije karamubwira ati: "Njye ndaza kuba auntie, noneho wowe uraba uncle." Nuko abana ubwo bageraga mu gikoni, Junior yafashe telefoni ayishyira kuri position nziza ku buryo bari kwibona ibyo bari gukora. Nuko Junior arangije aterura ibyuma bibiri binini, kimwe agiha Angel, ikindi arakigumana. Noneho barangije batangira gukora ibyo baraye barebye muri filime. Igihe barimo bakina n'ibyuma, nuko Angel arangije ababaza atabishaka, ababaza Junior. Nuko Junior arangije ararakara, noneho arakaye ahita ajomba icyuma mushiki we mu nda. Nuko mushiki we arangije arataka, ahita yikubita hasi. Nuko mushiki we ako kanya ahita atangira kuva amaraso menshi cyane. Nuko aka kana kamaze kumutera icyuma yikubise hasi, akana kagerageje kumubyutsa biranga, gatangira kumubwira ati: "Mbabarira, ntabwo nabishakaga, byuka tujye gusoza ibyo kurya bya mu gitondo, mama tujyane ku ishuri." Ariko akana ntabwo, Angel ntabwo yabashije kubyuka. Ubwo rero akana kahise kamufata, karangije kamwiryamishaho. Nuko umwana yahisemo kwirukanka, ndetse yirukanka afite cya cyuma, azamuka escalier ajya kureba mama we mu cyumba. Ako kanya Junior akiva aho ngaho mu gikoni, nuko mama Alice yahise agenda yinjira mu gikoni, arangije asanga ka kana Angel kapfuye karyamye hasi. Nuko mama Alice arangije biramutungura, arangije avuga ati: "Mana yanjye, ibi ni byo bintu nabonye mu nzozi. Ngomba kuva muri uru rugo uno mugore atanshinja kuba nishe uno mwana." Nuko mama Alice yavuze ibyo ngibyo, ahita yirukanka ajya gufata imyenda ye mu cyumba cye. Nuko igihe Junior yageraga mu cyumba cya mama we, yatangiye kugenda asakuza, ahamagara mama we ati: "Mommy, mommy, mommy, mommy." Nuko mama arangije amubaza ati: "Junior, ni ibiki bibaye? Ninde uri kukwirukankana? Icyo cyuma ufite mu ntoki uri kugikoresha iki?" Nuko umwana arangije aramusubiza ati: "Mummy, ngwino urebe ibyo nakoreye Angel mu gikoni." Nuko mama arangije amubaza ati: "Se Junior, ni ibiki wakoreye Angel? Ese ibyo ni ibiki ufite mu ntoki, ufite no ku uniforme yawe?" Nuko Junior arangije abwira mama ati: "Mama, jyewe iki cyuma nagikoresheje ndi gukora bya bindi twabonye muri ya filime twarimo tureba nijoro." Turangije ahise yikubita hasi nk'uko wa mu uncle yikubise hasi muri filime. Namuhamagaye inshuro nyinshi cyane yanga kunsubiza. Mummy, ngwino ujye kureba, ngwino ujye kumubyutsa tujye kurya ibyo kurya bya mu gitondo, tujye ku ishuri. Uyu mwana yarimo abibwira mama we innocently, abimubwira atazi ibyo ari byo. Mama we yahise asa n'uhahamutse, nuko arangije atangira gusakuza, atangira kuvuza induru: "Ni Junior, Junior, n'ibiki wakoze? N'ibiki wakoreye umwana wanjye Junior? Nizere ko ibyo ndi gutekereza atari byo. Junior, n'ibiki wakoze?" Ubwo umubyeyi yahise ava aho ngaho mu cyumba yirukanka, amanuka ama escalier agana mu gikoni. Nuko igihe yari arimo amanuka ku ma escalier, yahise abona wa mukecuru mama Alice, ndetse afite ivarisi, asa n'usohoka. Nuko umugore arangije abaza wa mubyeyi mama Alice, ambwira ati: "Mugore, Angel ari hehe? Ikindi cya kabiri, uri kujya hehe n'icyo kivarisi ufite mu ntoki?" Nuko wa mubyeyi arangije aramusubiza ati: "Ma, ntabwo ngiye nigeze mbona Angel." Umubyeyi ati: "Njyewe nta nubwo nshaka kuguma hano, sinshaka kongera kuguma hano, ndashaka kuva muri uru rugo." Uyu mubyeyi mama Alice yamusubije, ariko amusubizanya ubwoba. Monica arangije aramubwira ati: "Ok, nkurikira tujye mu gikoni." Monica yavuze ibyo ngibyo ahita yirukanka ajya mu gikoni. Igihe yageraga mu gikoni, yahise atungurwa no kubona umwana we w'umukobwa aryamye hasi yapfuye, amaraso yamushizemo. Nuko yahise agira uburakari bwinshi, arangije afata wa mukecuru atangira kumukurura, amubwira ati: "Wa mugore we, ni ibiki ukoreye umwana wanjye? Umaze kwica umwana wanjye none urashaka guhunga. Ndaza kugutera amabuye mpaka upfuye." Ubwo rero Monica yahise afata wa mubyeyi mama Alice, arangije amushyira mu cyumba aramufungirana. Arangije afata uwo mwana amushyira mu modoka, arirukanka amujyana ku bitaro. Nuko hashize akanya wa mubyeyi mama Alice atangira kurira, atangira guhumeka cyane. Nuko atangira kurira abwira Imana ati: "Ese Mana yanjye, ni ukubera iki ngewe? Kubera iki ngewe, Mana yanjye?" Bati: "Nyagasani wandemye kugira ngo mbeho ubuzima nk'ubu ngubu, mpure n'ibibazo bingana gutya?" Yabati: "Mana yanjye, niki nakoze ku buryo wampa igihano kimeze gutya?" Bati: "Nyagasani, mbabarire urinde uriya mwana ntagire ikintu aba, kubera ko naramuka apfuye barahita bandangiza." Igihe Monica yageraga ku bitaro, abadogiteri bagerageje kumwakira. Noneho dogiteri arangije araza aramwegera, amubwira ati: "Ma, twakoze buri kimwe cyose gishoboka, ariko umwana yabuze ubuzima." Nuko Monica arangije arataka cyane, arasakuza, arangije ahita agwa igihumure, arasinzira, ajya muri koma. Nuko hashize iminota igera kuri 45 Monica yarakangutse. Ubwo yakangukaga, yakangutse asakuza nanone, ahamagara umwana we ati: "Umwana wanjye ari hehe?" Nuko dogiteri arangije aramwitegereza, aramubwira ati: "Madamu, tuza, ntabwo iri ngiri ari iherezo ry'ubuzima bwawe." Nuko umubyeyi arangije aramubwira ati: "Ntabwo ushobora kubyumva ibibazo naciyemo mbere yuko mbona uyu mwana." Nuko dogiteri arangije aramubwira ati: "Ibyo ngibyo ndabyumva mama, ariko ihangane, Imana izaguha undi mukobwa." Abaganga bandi bari aho ngaho nabo bagerageje kumwegera kugira ngo bamuhumurize. Nuko Monica arangije yahamagaye umugabo we aho yari ari muri business, arangije amuhamagara ari kurira, arangije amubwira ati: "Baby, hello baby." Umugabo amwumvise yumva ko ari kurira, arangije aramubaza ati: "Ese baby, biteye kuri kurira? Ni iki cyabaye?" Nuko umugore arangije atangira kurira cyane, noneho atangira amubwira ati: "Angel, Angel, Angel, Angel." Nuko umugabo arangije amubwira ati: "Monica, ni ibiki byabaye ku mwana wanjye? Ko twarimo tuvugana amasaha 3 ashize, umwana yapfuye, umwana wacu yapfuye." Nuko umugabo arangije yaketse ko ari prank, arangije aramubwira ati: "Izo prank zawe ntabwo nzishaka Monica, ibyo ni ibiki uri kuvuga?" Nuko Monica yahise afata telefone, arangije amuhamagara kuri video call, amwereka umubiri wa mwana w'umukobwa Angel. Dominique akibibona yahise yicwa n'agahinda, agenda kahise kamufata, atangira kurira. Ko arangije atangira kumubazana n'uburakari bwinshi cyane ati: "Monica, ninde wishe umwana wanjye?" Nuko uyu mugore arangije nawe ari kurira, aramubwira ati: "Mama Alice yishe Enzo, mama Alice yishe Enzo." Nuko arangije amubaza ati: "Kuki yanyiciye umwana? Uriya mubyeyi yanyiciye umwana kubera iki?" "Ntabwo mbizi, ntabwo mbizi, ntabwo mbizi." Dominic arangije amubaza ati ari he ubu ngubu? Nuko umugore arangije aramubwira ati njye namufungiranye mu cyumba. Nuko umugabo arangije aramubwira ati umugumije muri icyo cyumba kugeza igihe ngarukiye. Ikindi cya kabiri, ntumuhe ibyo kurya. Ni gute atinyuka kunyicira umwana? Ngomba kumukubita mpaka apfuye. Monica yahise afata umubiri wa mwana Angel, arangije awujyana kuri morgue. Igihe Monica yaragarutse mu rugo, ahageze ka kana gatoya ka Junior karangije kari kurira, karamubwira ati mummy, njye wakoresheje icyuma kuri Angel, ntabwo ari mama Alice, nta nubwo yari ahari igihe twarimo turi gukina turi mu gikoni. Nuko ka kana karangije gafata telefone kereka mama wako, karamubwira ati reba video twari kodinze igihe twari turi gukina, ntabwo mama Alice yari ahari. Nuko igihe uyu mugore yararangije yaramaze kureba ya video, arangije atangira gukubita ka kana Junior mpaka kugeza ubwo yari agiye kukica. Nuko nyuma yaho uno mugore yatangiye gutekereza ibyo azabwira abantu bijyanye n'urupfu rw'uyu mwana Angel. Atangira kwicara, atangira kuvuga ati ntabwo ngiye nzavuga ko umuhungu wanjye ari we wishe mushiki we, kubera ko nindamuka mbikoze bazahita bamucira urubanza. Ikindi cya kabiri, mama Alice azabivuga, azavuga yuko yamburiye kutereka abana filime iriya joro, simbashe kumwumva. Ikindi, umugabo wanjye naramuka yumvise ibyo bintu azamama ndi muzima. Nuko uyu mugore arangije atangira gucura imigambi mibisha, atangira kuvuga ati byanze bikunze ngomba gufata urupfu rwa Angel nkarukira kuri mama Alice, noneho bakamukatira urwo gupfa kugira ngo barukatire umwana wanjye. Uyu mugore arangije atangira kwicuza, avuga ati ese ibi ni ibiki nikoreye? Nagombye kuba narumviye uriya mugore ririya joro igihe yageragezaga kumburira no kungira inama. Nuko amaze gupanga ibyo byose, yahise afata ya video arayisiba kugira ngo umugabo we atazabasha kuyibona. Nuko arangije afata Junior, arangije amukurura amatwi cyane aramubabaza. Nuko arangije aramubwira ati Junior, papa wawe naramuka akubajije ibijyanye n'urupfu rwa Angel, wowe uzamubwire yuko igihe wamaraga kuvugana nawe wahise unzanira telefone mu cyumba, noneho igihe wari uri mu cyumba, noneho umubwire uti igihe nari ndi wari uri mu cyumba cyanjye, warangije wumva Angel ari gutaka, noneho igihe twarimo twirukanka tuva mu cyumba tumanuka kuri escalier tujya kureba ikibaye kuri Angel, twahise tubona mama Alice asohoka mu cyumba cye na mara ye ashaka guhunga. Noneho twinjiye mu gikoni dusanga Angel yapfuye ari hasi. Kuko akana karangije karamubwira ati mummy, ntabwo nshaka kubeshya papa, ariko waratubwiye ngo uriya muhango wapfuye muri filime araza kongera abyuke, none ni ukubera iki Angel atigeze yongera akabyuka? Junior yahise abibaza mama we innocently. Nuko Monica arangije agira umujinya atangira kongera kumukubita. Nuko arangije aramubwira ati Junior, ntega amatwi, nuramuka ubwiye umuntu n'umwe ibyo wakoreye mushiki wawe nzahita nkwica nk'uko wishe Angel. Umunsi wakurikiye famille iraterana kugira ngo baganire se bamenye icyatumye uyu mugore yica uno mwana. Nuko igihe bageraga aho ngaho bahise basohora wa mubyeyi mama Alice bamuzana aho ngaho imbere yabo. Nuko Monica arangije atangira gusobanura buri kimwe cyose uko cyagenze. Bati njyewe nari ndi mu cyumba ndimo nitegura kugira ngo mbashe kujyana abana ku ishuri, igihe umugabo wanjye yahamagaraga ashaka kuvugisha abana. Ubwo njyewe namanutse ama escalier, ndangije mpa abana telefone kugira ngo bavugane na papa wabo, ndangije nsubira mu cyumba kugira ngo ndangize kwitegura. Hashize iminota 5 Junior yanzaniye telefone. Nuko igihe yari agiye gusubira aho bari bari kurira, ndangije numva Angel ari kurira cyane ari gusakuza. Nuko igihe twese twirukanka tujya kureba, tumanuka escalier tujya kureba ikibaye kuri Angel, twese dusanga mama Alice arimo arwana n'urugi ashaka gusohoka ngo yirukanke. Noneho igihe ninjiraga mu gikoni, nahise nsanga Angel aryamye mu gikoni yapfuye. Mama Alice nta kintu na kimwe yabashaga kuvuga, ahubwo yarariraga bimwe biteye ubwoba. Mama wa Dominique atangira kurakara cyane, arangije akubita wa mubyeyi mama Alice urushyi, amufata mu izosi kugiye kumwica, ariko barangije baramufata. Nuko papa wa Monica arangije abaza wa mubyeyi ati ese wa mugore we ni ukubera iki wishe uriya mwana w'umukobwa? Mama Alice arangije avuga ati njye ndahiriye ku gituro cy'umugabo wanjye, ntabwo nigeze nica uriya mwana. Nuko yaba ati ese nimba utarigeze wica uriya mwana ni ukubera iki washakaga kwirukanka? Nuko mama Alice ntabwo yabashije kwisobanura, yarimo arira cyane gusa ndetse ari gutitira. Papa wa Monica arangije avuga ati uri umugore w'ishitani, ni gute umuntu ashobora kwizera ko atari wowe wishe uriya mwana w'umukobwa, ari we wari uri kumwe nawe? Yaba ati uno mugore agomba guterwa amabuye mpaka apfuye, kubera ko agomba gupfa urupfu rubi. Nuko mama Dominique arangije aravuga ati ibyo uvuga ni ukuri, Ariko reka dutegereze Dominique abanza agaruke agere hano. Nuko bahise bafata wa mukecuru bamusubiza mu cyumba, baramukingirana. Mama yagumye aho ngaho nta kintu arya, so icyo yakoraga yirirwaga arira guhera mu gitondo kugera nimugoroba. Hashize iminsi 2 Dominique yaje kuhagera, yahise aca kuri morgue kugira ngo abashe kureba umubiri w'umwana w'umukobwa we. Nuko igihe Dominique yageraga iwe mu rugo, yahise yirukanka n'imbunda yinjira mu cyumba uyu mugore yari arimo, mama Alice. Arangije akubita urugi arinjira. Mugore, ngiye kukwica mbere y'amasegonda 5 mbere y'uko usobanura impamvu wishe umwana wanjye. Sobanura impamvu wishe umwana wanjye cyangwa nkumene umutwe. Ubwo umubyeyi atangira kumubwira ati nyica rwose nduhuke, ndambiwe kubabazwa, ndambiwe kubabara, nyica niba ubishaka. Yaba ati I want to die, oh. Ndashaka gupfa, ndashaka gupfa, nyica, nyica n'ubundi ntacyo nari nishigaje, nyica. Nuko Dominique arebye ukuntu uyu mubyeyi ari kurira, ari kumusaba ngo amwice, bitangira kumutacinga, bitangira kumufata ku mutima. Nuko arangije ava aho ngaho mu cyumba ajya mu cyumba cye. Igihe yageraga mu cyumba arangije aricara abaza umugore ati Monica, ushobora kumbwira icyabaye ku mwana wanjye? Kubera yuko ntabwo nshobora kwizera ko uriya mukecuru w'umukene ashobora kwica Angel. Umugore arangije aramubwira ati uriya ni shitani yishe umwana wacu. Nuko umugabo arangije aramubwira ati mugore, ntabwo ujya usubiza ikibazo nakubajije. Ni iki cyabaye ku mwana wanjye nagusigiye mbere yuko ngenda aha ngaha? Umugabo yatangiye kubaza umugore yarakaye. Nuko umugore arangije atangiye kumusobanurira bya bindi n'ubundi ati njye nari ndi mu cyumba ndi kwitegura kugira ngo njyane abana ku ishuri, igihe wampamagaraga nahise mfashe telefone nyishyira abana kugira ngo mbashe kuvugana. Mumaze kuvugana Junior yanzaniye telefone kugira ngo asubire ajye kurangiza ibyo kurya. Mu gihe ataragenda twahise dutangira kumva Angel ari gutaka. Noneho twahise twirukanka kugira ngo tujye kureba ikibaye kuri Angel. Mu gihe twari tumanuka escalier duhita tubona mama Alice ari gusohoka ndetse na Mara ye ari gufungura ashaka guhunga. Nuko twashije kwinjira mu gikoni, tugeze mu gikoni dusanga Angel aryamye hasi yapfuye. Nuko ako kanya Dominique yahise asiga umugore aho mu cyumba, arangije agenda yinjira mu cyumba cya Junior. Akigera mu cyumba cya Junior yasanze Junior afite telefone ari kureba amafoto ya mushiki we Angel ari kurira cyane. Nuko papa arangije amwicara iruhande rwe atangira kumuhumuriza, atangira kumubwira ati ihangane muhungu wanjye. Nuko ako kanya Dominique yahise afunga umuryango, arangije atangira kubaza umuhungu ibibazo. Igihe Monica yari ari ku rugi arimo yumva ibyo umuhungu ari busubize, yabati muhungu wanjye niwe muntu wa mbere nizera hano mu y'inzu, kubera ko nta na rimwe wigeze umbeshya. Mbwira ni ibiki byabaye kuri Angel mushiki wawe? Igihe Junior yari agiye kuvuga buri kimwe cyose cyabaye kuri Angel, Monica yatangiye gukubita urugi. Noneho arangije avuga ati Junior kingura urugi nakuzaniye ya ji yawe ukunda. Umugabo arangije aramubwira ati mugore jyana iyo ji yawe genda, genda umanagana n'umuhungu wanjye kandi ibintu by'ingenzi. Ariko umugore yagumye aho ngaho ku rugi atangira kumva ese Junior ari buvuge iki. Nuko umugabo arangije abwira umuhungu ati ngaho komeza umbwire. Junior yahise atangiye gutekereza kwibuka ibyo nyina yamubwiye ko azabwira papa we igihe azamubaza ibijyanye na Angel. Nuko Junior arangije areba papa we ndetse n'amarira atangira kumubeshya amubwira bimwe mama we yamutegetse kuzamusubiza. Igihe ngewe na Angel twari tumaze kuvugana nawe, nafashe telefone ndangije nyishyira mama mu cyumba. Igihe nari maze kuyimuha ngiye kugaruka ngo turangize ibyo kurya bya mu gitondo, twahise twumva Angel ari gutaka cyane. Uwo twahise tuza twiruka tugira ngo tuze kureba ikibaye. Igihe twari turimo tumanuka escalier twahise tubona mama Alice ari gufungura urugi na Mara ashaka kwiruka. Igihe twinjiraga mu gikoni, twinjiye mu gikoni dusanga Angel aryamye hasi yapfuye. Ako kanya cyumva ibyo ngibyo none yahise abyemera, atangira muri we kuvuga ati noneho bya bintu ni ukuri. Yabati uriya mugore ndamwica uyu munsi. Nuko Dominique yavuze ibyo ngibyo ahita yirukanka asubira mu cyumba aho wa mugore yarafungiye. Igihe yaragiye kumufata mu izosi ngo amunige, umubyeyi yarangije aramubwira ndetse n'amarira menshi, mbere y'uko unyica mpa telefone yanjye mbashe kubwira abana banjye ibigiye kumbaho, kugira ngo byibuze nsengere abana banjye, byibuze mbasengere kugira ngo ubuzima bwabo butazarangira nabi nk'uko ubwanjye burangiye. Nuko Dominique arangije areba uno mugore aramwitegereza, arangije ava aho ngaho mu cyumba. Nuko arangije muri salo yicara hasi. Igihe yari yicaye aho ngaho Junior yahise aza Arangije aramwegera, atangira kumubwira ati: "Papa, wahaye mama Alice ibyo kurya?" Nuko Dominic arangije abwira Junior ati: "Wowe genda ubwire mama wawe amuhe ibyo kurya." Nuko igihe uyu mwana yari ageze mu cyumba, abibwiye mama we ngo amuhe ibiryo, wa mukecuru arangije amubwira nabi cyane, ndetse amusohora mu cyumba. Nuko wa mwana arangije aragaruka, aza kubwira papa we ibyo mama we amukoreye. Nuko Dominic arangije ahitamo kubikora ubwe, bati: "Monica, ha uriya mama w'ubukene ibyo kurya. Uriya mama asingiranye hariya iminsi 5 yose nta byo kurya." Nuko umugore arangije aramusubiza ati: "Dominic, uri muzima? Ni gute ushobora kumbwira ngo mpe ibyo kurya umuntu wishe umwana wacu? Monica, ndabivuze, muhe ibyo kurya. Njye ntabwo ntitaye ku byo kuba yarishe umukobwa wanjye cyangwa se ataramwishe. Ndavuze ngo muhe ibyo kurya." Umugore arangije aramubwira ati: "Dominic, ntabwo ugiye nzigera muha ibyo kurya. Njye ntabwo nshobora kwizera nimba ari wowe uri kuvuga ibi ngibi." Nuko mu gihe barimo baterana amagambo, Dominic mushuti we yahise amuhamagara witwa Raymond, arangije aramubwira ati: "Dukeneye guhura." Nuko muri ako kanya Dominic yahise agenda, bajya guhura. Arangije umushuti we aramubaza ati: "Ese Dominic, umugore wawe ni iki yakubwiye ku bijyanye n'urupfu rw'umukobwa wawe?" Dominic arangije aramubwira ati: "Yambwiye yuko yari ari mu cyumba arimo yitegura kugira ngo ajyane abana ku ishuri. Noneho igihe namuhamagaraga, arangije aha telefone abana kugira ngo babashe kuvugana nanjye. Mu gihe Junior amuzaniye telefone, amugaruriye telefone, bahise bumva Angel ari gutaka. Ubwo ngo bahise bava mu cyumba birukanka, baza kureba, bajya kureba iki n'iki kibaye kuri Angel. Igihe ngo bari kumanuka escalier, barangije babona umukozi wo mu rugo, mama Alice, arimo afungura ashaka gucika, ndetse afite ivarisi. Noneho bagiye mu gikoni, basanga Angel ari hasi aryamye yapfuye." Ko mushuti we arangije aramubwira ati: "Dominic, ibi bintu ntabwo ugomba kubyizera." Yaba ati: "Umugore wishe umukobwa we ari hehe?" Nuko Dominic arangije afata Raymond, amujyana aho uyu mugore yari afungiye. Amwitegereje, arebye ukuntu isura ye yatangiye guhinduka kubera kurira cyane. Nuko igihe bari bavuye aho ngaho mu cyumba, wa mushuti we Raymond aramubwira ati: "Dominic, njyewe ntabwo ibi bintu nari nabyizera. Sinshobora kwizera ko uriya mukecuru yaba yarishe umwana wawe." Mushuti we arangira aramubwira ati: "Njyewe icyo nakugiramo inama ni uko wafata uyu mubyeyi ukamujyana kuri polisi, noneho warangiza ugashyingura umukobwa wawe." Nuko Dominic arangira aramubwira ati: "Ya, ibyo ngibyo nibyo n'ubundi nashaka gukora, ariko ikibazo ni umuryango wanjye. Umuryango wanjye ntabwo ushobora kubyemera. Ugomba gukora buri kimwe cyose mpaka uno mugore yishwe, kubera ko niyo mategeko agenga ubwami bwacu." Nuko Raymond arangije aramubaza ati: "Se ayo mategeko uri kuvuga ni ayahe?" Dominic aramubwira ati: "Hari ibintu utazi. Nk'uko ubizi, nkomoka mu muryango w'ubwami. Ikindi cya kabiri, marume ni umwami w'ubu bwami turimo. Rero iyo umuntu yishe undi muntu muri ubu bwami, agomba gucirwa urubanza rwo guterwa amabuye agapfa, cyangwa se bakamutwika ari muzima. Ikindi kandi, ano makuru yamaze kumenyekana buri hamwe hose. Wowe kora buri kimwe cyose ushoboye, ibindi byose ubirekere Imana." Umunsi wakurikiye rero, Dominic na Monica bahise bagenda bajya ibwami ndetse n'imiryango yabo. Nuko bahageze, Monica yatangiye gusobanurira umwami ndetse n'abamugaragiye uko byagenze umunsi umwana w'umukobwa yapfaga. Nuko Monica arangije asubiramo ya magambo nk'uko yari yayavuze. Nuko umwami yahise ategeka yuko bagomba kuzana mama Alice aho ngaho. Nuko mu minota mikeya bahise bazana wa mubyeyi aho ngaho ibwami. Umwami arangije abaza wa mubyeyi mama Alice ati: "Wadusobanurira impamvu wishyura mwana w'umukobwa? Umwana w'umukobwa ababyeyi be baguhereye akazi kugira ngo umwiteho." Nuko wa mubyeyi arangije yicisha bugufi, aravuga ati: "Nyagasani, ntabwo ugiye nigeze mwica, ntabwo ndi umwicanyi. Kiriya gitondo nari ndi gutunganya ibyumba byabo, ubwo numvaga Angel ari gutaka, nahise nirukanka njya kureba ikibaye. Igihe nageraga aho barimo barira ibyo kurya bya mu gitondo, nasanze ntabahari. Nyuma rero, ubwo nagarukaga nkajya mu gikoni, nahise musanga aryamye hasi yapfuye. Ubwo guhera ako kanya nahise ntangira kugira ubwoba, nahise ninjira mu cyumba kugira ngo mfate ibyanjye, kugira ngo mve aho ngaho, kubera yuko igihe nari namaze kubibwira mabuja ko ndi bugende, ariko yahise ansaba ko ngomba nkarangiza akazi kanjye ka mu gitondo kugira ngo mbashe kugenda, ndetse abashe kumpemba." Umwami arangije aramubaza se. Igihe wamanukaga, umwami arangije aramubaza ati: "Ese igihe wamanukaga escalier uje kureba ikibaye, hari umuntu wigeze ubona?" Nuko umugore arangije arasubiza ati: "Nyagasani, nta muntu nigeze mbona." Nuko umwami arangije amubaza ati: "Waje usanga wasanze urugi rufunguye cyangwa rufunze?" Umugore arangije amusubiza ati: "Urugi rwari rufunze." Nuko arangije amubaza ati: "Ese umaze kubona ko umwana w'umukobwa ureberera yamaze gupfa, kubera iki utahise wirukanka ngo ujye kubwira mama we ibibaye mbere y'uko wirukanka ushaka guhunga?" Nuko umubyeyi arangije aramubwira ati: "Nyagasani, njye nawe mfite ubwoba bwinshi cyane kubera inzozi nari nagize ijoro ryari ryabaye ryabanje mbere y'uko ibi bintu biba, ari nabyo byabaye uwo munsi. Nagerageje kubwira madamu iby'inzozi narose kugira ngo abashe kwita kuri bariya bana, ariko ntabwo yabashije kunyumva." Umwami arangije abaza Monika ati: "Monika," nuko umwami arangije abaza Monika ati: "Monika, uno mubyeyi yaba hari ikintu yagerageje kukubwira mbere ya ririya joro, wangiza ukanga kubyumva ukabyirengagiza?" Nuko uyu mugore atangira kwiriza, arangije aravuga ati: "Nyagasani, arabeshya, nta kintu na kimwe yigeze abasha kumbwira, arimo aragerageza gushaka guhisha icyaha." Wa mukecuru arangije atangira kurira ati: "Madamu, ni ukubera iki uri kubeshya? Njye nakubwiye ko nagize inzozi ku bana bawe, naje inshuro ebyiri zose mu cyumba cyawe, ariko wahise ufata jus uyimena mu mutwe, urangije unsunikira hanze." Nuko uyu mugore arangije atangira kwirakaza, aramubwira ati: "Ese wafunguye umunwa wawe unuka, ni ikihe cyumba wajemo?" Umwamikazi arangije aravuga ati: "Nyagasani, uno mugore icyaha kiramuhama. Ntabwo ndi kwiyumvisha ukuntu umubyeyi nk'uyu nguyu, umugore nk'uyu nguyu, abona umwana ashinzwe kurera, ashinzwe kureberera ari hasi, noneho yarangiza agahita yirukanka ahunga kugira ngo abwire ababyeyi be ibibaye." Nuko minisita nawe arangije avuga ati: "Ibyo bintu muri kuvuga koko nibyo, ndumva nanjye ku bwanjye icyaha kimuhama." Nuko umwami arangije abwira Dominique ati: "Dominique, urabizi amategeko agenga ubwami bwacu, ni wowe rero guhitamo nimba uyu mugore bari bumutere amabuye mpaka apfuye cyangwa se bakamutwika ari muzima." Dominique arangije aravuga ati: "Nyagasani, ngewe icyo nifuza ni uko yajya muri gereza aho kugira ngo bamutere amabuye mpaka apfuye cyangwa se bamutwike ari muzima." Umwami arangije aramubwira ati: "Ibyo bintu ntabwo bishoboka, urahitamo kimwe, kumutera amabuye mpaka apfuye cyangwa se kumutwika ari muzima." Dominique arangije aravuga ati: "Mbabarire nyagasani," bati: "Njye ndashaka gukemura ikibazo cy'umukobwa wanjye njye njyenyine ku bwanjye." Nuko papa wa Dominique arangije aravuga ati: "Dominique, ibyo ngibyo ntabwo bishoboka. Angel ni umwuzukuru wanjye. Ikindi cya kabiri, ava mu muryango, akomoka mu muryango w'ubwami. Uno mugore rero agomba kwicwa." Dominique yahise arakara, arangije ahita ava aho ngaho, yatsa imodoka aragenda. Nuko umwami arangije abaza Monica ati: "Ku bwawe wowe uri kubyumva ute? Duhamagare urubyiruko rufate uyu mugore mama Alice rumutera amabuye mpaka apfuye cyangwa rumutwika ari muzima?" Wa mugore Monica arangije avuga ati: "Bagomba kumutwika ari muzima." Nuko umwami yahise ahitamo ko abwira urubyiruko rukamufata rukamutwika ari muzima. Nuko igihe urubyiruko rwari rugiye gufata wa mumama rugiye kumujyana ngo rumutwike ari muzima, arangije aravuga ati: "Nyagasani, ndakwinginze, mbere y'uko banjyana ndagusabye mpa amahirwe mpamagare abana banjye mbabwire ibigiye kumbaho." Umwami arangije aramubwira ati: "Nta buryo bwo kubahamagara, mugore we." Arangije ategeka urubyiruko kugira ngo rufate uyu mumama rujye kumutwika. Urubyiruko rwahise rufata wa mukecuru ruramujyana, rumushorera, rugenda rumukubita. Nuko urubyiruko rumugejeje aho rwashakaga kumutwikira, rutangira gushyiraho amapine hose, ndetse rushyira amapine ku ijosi rye kugira ngo rumutwike. Arangije noneho batangira kumusukaho essence ku mubiri we hose. Igihe bari bagiye gutwika uyu mubyeyi ari muzima, buri wese yahise atungurwa n'ibyabaye ako kanya. Hari ikintu cyabaye kidasanzwe. Ese wowe uri gutekereza iki ari iki cyabaye muri ako kanya? Niba wakunze iyi nkuru rero, ndagusaba kugira ngo ukore share, ukande like, ndetse no muri comment section umbwire ngo igice cya kabiri ndahita nkigukorera. Wowe utarakora subscribe, kanda subscribe ndetse ukande no kunzogera kugira ngo igihe cyose nzashyiraho igice cya kabiri uzahita ubona notification cyangwa se ubutumwa bugufi. Wakoze kubana nanjye, igihe banyita DT.